Mirongo icyenda n'umunani n'ibice birindwi ISIBO FM, ikiganiro ni Love and Life, mugezweho nanjye D4D. Nshimira abagenzi banjye bambanjirije, Bianca, Baby na Tricky, ndetse n'umutumirwa wari bafite, Kevin Mbanda. Mbashimira ko muhagize ikiganiro cyiza, kandi nsuhuza abanyarwanda bari mu mpande zose z'igihugu, yaba majyepfo, majyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, ndetse n'umujyi wa Kigali, n'abari mu ntara y'aba diaspora. Mwese turabasuhuje, nizere ko ikiganiro mwese muri kugikurikira kuri 98 n'ibice birindwi. Uyu munsi rero nihuse, dufite topic y'umunsi, ivuga ku ruhare rw'ibikomere twitera mu buzima no mu rukundo. Hasanzwe tuzi neza ko mu buzima tugira ibikomere byinshi duterwa n'amateka tuba twaranyuzemo, ndetse buri wese akagira ibikomere aterwa n'ubuzima ku buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko noneho uyu munsi ndashaka ko tuganira ku bikomere bituruka mu rukundo, cyangwa se ibikomere bituruka ku mahitamo dukora, cyangwa se ibikomere bituruka mu kwibeshya tugira mu buzima, hanyuma tukabyikorera ku buryo usanga ejo hacu hazaza hagiye habamo ikibazo bitewe n'ibyo bikomere tuba twikoreye. Rero nk'uko mubimenyereye, iyo tuvuze topic y'umunsi tuba dufite n'ikibazo turi kwibaza: ese koko ibikomere twitera bibangamira iterambere ryacu? Nawe aho wicaye wisubiremo, utekereze ibikomere bishobora kuba bibangamira iterambere ryawe. Ariko mu kiganiro tuganira, nashakaga kubaha ingero zimwe na zimwe z'ibikomere tunyuramo mu buzima bituma uyu munsi byaffectinga societe mu rwego rw'ingo, cyangwa se no mu rwego rwo gukundana, ndetse no mu rwego rwo gushaka ubuzima. Hari ibikomere tugira, ntago tuba tuzi neza ko ari ibikomere, ariko ubu mukanya ndizera neza ko umunyarwanda wese ukurikiye ISIBO FM 98 n'ibice birindwi agiye gusobanukirwa ibibazo ki ajya agira mu buzima byatuma abashije kubikuraho, hari icyo byahindura kuri ejo hazaza he. Icya mbere nuko mu bikomere bikunze kuba biri hano hanze, ibyinshi ibyo mvuga ngo twitera, cyangwa se buri wese yitera, yaba umukobwa cyangwa umuhungu, hariho gukundana n'abantu benshi. Ubwabyo bibyara igikomere, kubera ko muri iki gihe tubona ko hari igihe umukobwa cyangwa se umuhungu akundana n'umuntu, hanyuma mu nzira y'urukundo barimo ukabona harimo kutizerana, cyangwa se harimo ikintu kimeze nk'aho umuntu yiga undi. Hanyuma uko iminsi yigira imbere, aho kugira ngo ukomeze kwiga uwo muntu, ahubwo ugasanga hari bimwe bisa nk'ibikugoye, ugashaka impamvu ku ruhande zatuma utandukana n'uwo muntu. Igikomere kivamo ni uko kenshi na kenshi amahitamo tuba twakoze aba yashingiye rimwe na rimwe ku bwiza tubona ku bantu, cyangwa se ugasanga rimwe yashingiye ku mafaranga tubona ku bantu, cyangwa se bishingiye kuko tubona umuntu asa neza, cyangwa se bishingiye kuba uwo muntu mwahujwe mwahuriye mu kabari, cyangwa se hari ikintu cyabahuje runaka, noneho kubera ko mwaganiriye bikavamo ko byiswe ko mukundana, ariko mu by'ukuri mutashishoje inzira mutangiye. Rero wamara kwiyumvamo umuntu, wiyumvishemo umuntu runaka, umukobwa yiyumvishemo umuhungu, cyangwa se umuhungu yiyumvishemo umukobwa, mugatangira iki gihe muri iki gihe usanga noneho ibintu byihuta. Abantu barakundana umunsi umwe bikata bimera nk'aho bamaranye imyaka nk'itanu, nta kwigana kubaho, nta gutekereza ati si umuntu wundi mukunze urukundo ruhe, mukunze kubera ko twahuye abantu benshi bitiranya gukundana no gusohokana, cyangwa se no guhuzwa na pati runaka. Ni ukuvuga ngo iyo winjiye muri iyo nzira ukayinjiramo gutyo, nta ntumbero ufite, nta gitekerezo ufite, ari ibintu bigufashaho ngaho bijyanye n'amarangamutima, byanze bikunze iyo utarebye neza bikubyarira igikomere. Kubera iki? Hari igihe umuntu akwemerera urukundo, mu by'ukuri hari iyindi target afite, wenda yakubonye uri mwiza, yakubonye uteye neza, yabonye mbese uri umuntu uri sociable, cyangwa se yabonye uri umuntu uzi kubyina, wenda niba mwahuriye mu birori, cyangwa se yarasanzwe akuzi, wenda yarakwifuje mu buryo runaka, ariko kubera ko agize okazio yo kuba umubwiye muri babiri muhuje muganira, mukahita mwumva ko byitwa urukundo. So mukajya muri iyo nzira, ejo akaguhamagara, sheri waramutsute, ese wanyweye icyayi, ese umeze ute, ese nijoro ntabwo wananiwe, ofete ibyo ngibyo bikitwa urukundo. Ku buryo ugera ahantu, kubera ko byabaye ari nka pafu pafu, ugasanga wa wundi noneho kubera ko yabyemeye kubera ari iryo joro, bitangiye kumubera umutwaro w'ukuntu azabijera.
rimwe na rimwe usanga umuntu afite wenda nk'undi mukunzi ku ruhande wenda ntibazanya aho ngaho cyangwa se bari bari kumwe ariko kubera ko mwishimanye arashaka mbese kuba mwisa bafite cyangwa se nibyo bita ngo kubagarira yose arashaka kuba ari aha ngaha bishaka kwerekana ko no mu nzira yararimo ntago yaraza hagana ariko none uhabonye n'undi yongera muri izo nzira we arafata hose kugira ngo arebe ahantu ejo byazagera rero kubera uko kwitana sheri shushu birangira bigiye mu maranga mutima kumva koko nawe kwiyumva nk'umuntu ufite umukunzi yaguhamagara kumva ibintu byatari yagusokana kumva ibintu byatari kusangira ranch bikaba ari iby'urukundo ni date ngiye mbese ibintu byose biketa bihinduka urukundo ejo ugatangira gutegura imyenda yo kwambara kugira ngo uje kumureba ariko arimo akujerana n'undi yarafite no kuvuga ngo abafite ari babiri noneho wa wundi yarafite agatangira kumugendaho gahoro kubera ko yabonye rivage no kuvuga ngo ibyo birangira biguteye igikomere kihe uko mugenda mu nzira iyo ugeze imbere ukamenya wa wundi utangira gufuha iyo utangiye gufuha na wa wundi nawe akamenya makuru yawe nawe agafuha byarangiza ibyo byose wa muhungu cyangwa se wa mukobwa wabitangiye atangira gushaka ukuntu abamanaginga muri babiri akajya abwira uyu nguyu suriya nawe akakubwira suyu noneho mugatangira bya bindi mwahaye amaranga mutima yanyu kubera ko mwabishyize ku mutima byo bita uyu munsi ngo kubyegereza umutima kubera ko mwabyegereje umutima bikaza kurangira uri kuvuga ko umuntu ari kukubabaza ariko mu byukuri nawe kugira ngo uwo muntu akubabaze na mahitamo wakoze ugahayakora huti ugafatirana umuntu aho ngaho ntutekereza ati subundi umuntu twahuriye atutaziranye abaye sheri mu masaha abiri gute ese ubundi uyu muntu target afite ni iyi ese ubundi ngiyewe uri kumwa approachinga cyangwa se nge twahuje target yange ni iyi ibyo ntubitekerezeho wakomeza rero icyo niyo byaba icyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri ugatangira kumuhamagara ntakwitabe ugatangira kumuhamagara akakwitaba rimwe atari kumwe n'undi muntu ejo kongera ntakwitabe uwo ukababara no kuvuga ngo kubera ko mu buzima tubaho hari ibintu tuvugisha umunwa ariko tukibagirwa ko nubwo turi kubivuga turi gukora n'ama image cerveau yacu ikikora ibika bya bindi wavugaga ihita ibika n'ama image wabivugiragamo tuvuge nimba wabwiye umuntu ngo uramukunda wenda mwari muri kubyina nacyo byashyushye cyangwa nagacupa mwanyweye cerveau yo irabika iyo mashusho nimara kubika iyo mashusho wa muntu natangira kukwikuraho birabigikomere kubera ko ayo mashusho ntago ashobora gusiba mu mutwe wawe byoroshye urakomeza uyagire ahubwo wowe icyo ukora ni iki nawe jo uhura n'undi n'undi agahura n'undi ugasanga ayo mashusho muyabitsa ari menshi kubera ko iki gihe rero harimo no kwirekura byihuse ugasanga rimwe na rimwe waranamwirekuriye kuko muri iki gihe usanga umuntu umukundanye iminsi itatu wa kane ukajya kumusura agakora ibyo ashaka byose hanyuma wa gatanu yatangira kukubwira ko utari type ye cyangwa se atangira kukubwira ko atabirimo neza ugatangira kurira ukavuga ngo nurambonye none dore urantaye ayo ma image rero ubufite y'ibyo wakoze n'umuntu niyo agaruka buri gihe uri kumwe n'undi yakora ikintu ugasanisha na ya ma image n'uyu nawe araje yangire gutya hanyuma bizagende gutya icyo rero icyo bibyara ni ukuvuga ngo waba uri umukobwa biragukurikirana kuko ukugenda ukora ma image ku bantu batandukanye nuko ugenda ubika kuri serivo ama video atandukanye y'ibyo urimo y'ibyo uvuga y'uburyo witwara ibyo biraguherekeza bikazana gusanga no mu rushako rwawe niyo mpamvu usanga muri iki gihe usanga hari aba papa cyangwa se hari aba mama ugasanga mu rugo ntabwo ari stable aricaye kubera ko afite ama video menshi y'ama image menshi ashaka kujya gukora test hano ashaka kujya gukora test hano abamuhemukiye harabo yahemukiye harabo yasezeranyije ibitari byo harabo bamusezeranyije ibitari byo harabamubwiye bati reganda gukunda nubwo waba ufite umugore ariko nta kibazo ntago azabimenya wowe ukabika ibyo kuko habikubwiriye ni video busevinze so ibyo byose umuwa mwasevinze muri servo cyangwa se ibi byose bijya mu mutwe w'umuntu bitewe n'inzira ari kunyuramo ibyo byose nibyo byitwa ibikomere ni kimwe nuko iyo ushyizemo muri servo yawe ukajya ubona ibintu byiza nimba ari ku kazi baguhaye promotion ukabishyiramo iyo video izamo ubona bakubwira twakupromotinze ibyo byose bijya muri servo ni ukuvuga ngo uko ugenda ugira byinshi rero by'amafuti muri servo yawe ni nako ucanganyikirwa ni nako ugira ngo abantu barakwanga kandi ubwawe nawe utikunze niyo mpamvu ugomba kwicara utekereza uti ibi bintu ngiye gukora cyangwa se ibindimo ubundi ko nubundi nzagera image yabyo niyo mpamvu usanga umuntu iyo bamubwiye bati wenda kera wari umeze ute agira ngo bagiye kumubwira muri amateka kubera ko ibintu byose twashyize mu mutwe hari igihe iyo turi mu bibazo tugira ngo bitwanditse mu gahanga so no kuvuga ngo ibyo bikomere tugenda turunda mu mutima wacu
ubwo nafasha urugero rw'ibyo ariko no kunywa inzoga ugasinda cyane cyangwa se kunywa inzoga ukadekona cyangwa se ukanywa inzoga ukacyura indaya cyangwa se ukanywa inzoga ugashwana n'umugore cyangwa ibyo byose ntabwo bigenda byonyine ku ngo wa telefone cyangwa wagize gute bijyana n'ama video dusavinga mu mutwe niyo mpamvu uko ugenda ugabanya ayo ma video mu mutwe wawe ni nako ugenda ubona izindi proje zo kwinjiramo iyo uri umusore rero cyangwa se uri inkumi ukibikamo umukobwa wa mbere ngo naramukati ukibikamo wa kabiri ngo naramukati nubwo wamukatiye ama video yira yafite nawe uko uvuga ngo uri amuhungu ntago ari type yange uri amuhungu njewe ntago yananyigezaho niko ubika ibyo mwakoranye kuberako niyo uri kuvugira kuri telefone ubwira umuntu ndagukunda nabwo serivo yacu ibika ya magambo gusa ibika na position wabivuza urimo nimba uryamye irare wari uryamye kuburyo yagiye kukubabaza izo video zose ziragaruka mu mutwe wawe ugasanga uracanganyikiwe niyo mpamvu usanga rero muri iki gihe abakobwa bavuga ko nta bahungu bari serious bariho abahungu bakavuga ko nta bakobwa bari serious bariho ariko bose impamvu babivuga no kubera ibyo bintu byose biri mu mitwe cyangwa se navuga ngo serivo ya savings ama video yabyo kuburyo iyo ubonye umukobwa uhita ubona ibye neza neza bimeze nk'ibyundi cyangwa se ubonye umuhungu ukabona ibye bimeze nk'ibyo wa mukobwa wabonye rero uko ugenda ubagira ari benshi ni nakubika video nyinshi uko ugenda ukora ibintu bidasobanutse byinshi ni kugira video nyinshi mu mutwe wawe zidasobanutse iyo ukora ibintu byinshi byiza ni kugira video nyinshi mu mutwe wawe zisobanutse ibikomere rero ni iki ibikomere ni bya bintu twakoze twipashije muremure cyangwa se twihenze cyangwa twibwiye bitari byo cyangwa se dukoreshejwe n'amaranga mutima wenda byashyushye umuntu aho kugira ngo byitwe ko mwasohokanye cyangwa se mwabyinanye bikitwa ko yari yankunze umuntu wamubwiye ati wenda wambaye neza wakumva ko wamukunze noneho uko mugenda muganira we yumva ko ntago yumva ko ari ibiganiro bisanzwe yumva ko muri kwinjira mu rukundo kubera rero nizo video abantu benshi baba bafite mu mutwe iyo agize imana akabona umuntu mwaproachinga muri ubwo buryo aba yumva noneho bikemutse bikibazo kikaza kuba ikihe ikibazo kiba hari akantu kamwe abonye akagenda kakafungura ya za video akabona karasa na ka kandi yabonye mu buzima bwe bwashize nibwo atangira kuvuga ngo abahungu bose bameze kimwe nibwo atangira kuvuga ngo abagabo bose bameze kimwe kubera iki kubera ko we ntabwo abona ibiri gukorwa uwo munsi arafata amakuru avanye hanze amaso amuhaye cyangwa se ibitekerezo cyangwa se ibiganiro bimuhaye akayahereza za video ziri mu bwonko video zo zigahitamo icyo zimubwira zikabwira umutima ati buriya agiye kongera agukora ibyo yagiye kukubona ubusa noneho agukujugunye niyo mpamvu turaza kugaruka tuvuga uburyo twabyirinda ibyo bintu ariko kandi turanagaruka dusangira ijambo ubwo mvuze bikeya kubera ko igihe kiba ari gitoya tuzageraho tuvuge n'ibindi byinshi bijyanye no kuba kutajira amafaranga nabyo ubwabyo bigusigira video kuko iyo utangiye kugira ibibazo birimo amafaranga muri serivo hazamo image yayo wapfushije ubusa iyo ukoresheje amafaranga yawe uyu munsi neza muri video ziza hazamo ko ugiye kugera ku bindi bintu kuko hari ibindi wagezeho ni kuvuga ngo video ziza imbere yawe ziba zijyanye n'igihurimo niyo mpamvu abantu badakwiye kuba bibeshya ko urukundo rwahindutse cyangwa se rwavuyeho cyangwa se gukora ubuzima bidashoboka ahubwo bakabanza bakisubiramo bakareba ese kuva ngiye mfite imyaka 15 ubwonko bwanjye nabugaburiye iki nayahe ma video mfite mu bwonko ese abantu baciye mu buzima bwanjye ni bangahe ese buri wese yagiye asigama iki ese ni byiza birakwiye ko uyu munsi noneho ninjiza muri serivo zanjye video zinteze imbere kuruta uko ninjiza video zivuga ngo n'uyu nguyu umwibeshyeho ni ukuvuga ngo umuhungu mushobora gukundana cyangwa se umukobwa mushobora gukundana musangira ubuzima iyo utangiye rero kumva ko umuhungu uzamubona ashininga asa neza yambara neza afite amafaranga wowe ntacyo ufite ni ukuvuga ngo byanze bikunze kubera ko ubuzima ni hejuru no hasi ntabwo ushobora kugira ubuzima burambuye gusa hari igihe gishobora kugera ugasanga y'amafaranga ntayo uri kubona rero muri iki gihe ikintu cyateye ni uko sinanubwo ari cyateye ni ibintu twahaye serivo zacu ni uko iyo umuntu agize ibibazo aho kugira ngo wowe umubere navuga ngo nka support umuzamura umubere nka pilier cyangwa se inkingi wowe uramuta kubera ko turi mu nkubiri z'ayo ma video ntabwo dufite ubwoba bwo kubaho kubera ko video ziradukomanga cyane
kwibwira ko umuntu nimba agize ibibazo nanjye agiye kuntera ibibazo kandi ukibagirwa ko nawe ushobora kuba waramuteye ibibazo. Ni ukuvuga ngo rero bitewe n'izo video uba ufite mu bwonko ushobora guhindura mugenzi wawe ukavuga uti gize ibi byambayeho ariko nadesize ko none ngiye kubaka ibyiza. Ni ukuvuga ngo ibyiza ubaka nibihe ibyo byose ufite mu mutwe wawe ibyo byose uba waragiye unyuramo ntawe ububizi kandi ntago muri iki gihe umuntu aganira ngo avuge ibintu bye byose wumva kuvuza ibintu byawe byose ubutari umusirimu cyangwa suba ubusebye ariko ndakubwiza ukuri kugira ngo ibintu byawe byose bisohoke no kugira umuntu mubiganira yaba uwo mukundana cyangwa se yabo wizeye mukabiganira kugira ngo umuntu aguhe umurongo ngenderwaho. Niyo mpamvu iyo ubayeho ufite ayo ma video atari meza nta kindi gishobora kuyakiza usibye kwiyemeza ukavuga uti okay nimba ntangiye inzira runaka niyo haza kimwe mu byo nabonye njyewe ndagerageza kugira ngo nkibyaze ikintu kizima noneho nkomeze ndenge hahandi nagarukiye ubushize aho kugira ngo saving video zisa ku bantu batandukanye. Ni ukuvuga ngo rero mu nama turi buze kumva turaza kureba uburyo kitwaje ari ibyo bintu ariko kandi turaza no kumva n'ibindi bitandukanye bituruka muri mwebwe byerekeye uko ubuzima uyu munsi wowe uyo wicaye uko ubona ese ni ibiki ufite wumva bikugoye ese ni gute wabireka. Ni ukuvuga ngo iyo ubiretse uyu munsi ukiyemeza hari ibindi bishya ukora kubera ko ubuzi aho wakosheje nimba warihuse ukabyara ibihumye uravuga uti none ndagenda gake kugira ngo ntazabyara ibihumye. Nta kwibona ubwiza ni kimwe na byo mu bikomere kubera ko hari igihe wibwira ko abantu mbese kuba uri kubakunda kubera ko uri kubakunda ni nka feva uri kubagirira na ntabwo urukundo nta na hamwe rureba ngo urebe igihagararo cy'umuntu ngo ateye neza ateye nabi ni inzobe urukundo rwo rureba mu imbere. Niyo mpamvu uzasanga hari igihe kigera umuntu wari mwiza ukamureba ukabona ntabwo ari mwiza kubera iki kubera ko iby'imbere afite ibyo afite muri cerveau ye nibyo biri kugaragara no hanze. Abanyarwanda baravuga ngo akuzuye umutima gasesekara ku munwa. Ni ukuvuga ngo rero ukwiye kuba wiyuzuza ibyiza ukiyuzuza mu mubiri wawe ibintu byiza kugira ngo ejo bundi uzagushaka azarebe ibyo biri imbere. ISIBO FM allo? Allo? Niko Delphine. Niko neza Delphine. Uherereye Kicukiro? Yego, iyo ngingo ni nziza rwose. Yego. Ako kantu wari uvuze ko kuba waba ugiye ikibazo n'umuntu. Barangije ugashaka kujya ku ruhande ngo uri buze kuba ukingirije cya kibazo asa nk'ukwibagiza. Igihe hari abantu benshi bashobora kubikora gusa ntabwo ari byiza. Iyo ubikoze wari ufite ikibazo kimwe ngo wongere cya kabiri. Iyo ubikoze ufite ikibazo kimwe ngo ugiranye akabazo n'umuntu mukundana ushatse undi cyangwa se ugiye mu nzoga ugize ibibazo bibiri ntabwo ubukemuye cya kibazo. Ariko ahubwo uri kwiteza ibindi birenze. Niyo mpamvu usanga ufite umukunzi? Yego ndamufite. Umukunzi wawe rero niyo mpamvu usanga iyo umuretse ukajya gushaka undi wowe biguhindukira igikomere. Cyane rwose njyeze nabonye amahirwe njya mbasha kwihangana wenda niba akosheje kwihangana nyine nkanamuha imbabazi mbere yuko. Ubundi urakoze kuba utekereza gutanga imbabazi mbere yuko bazigusaba. Ubundi imbabazi ntabwo ari igikorwa gikorwa n'uwakosheje cyangwa se kubera ko uwakosheje w'ibyo aba yakoze abazi ko ari byo. Rimwe na rimwe rero ntabwo ari we uba ugomba kubwira ngo agusabe imbabazi ahubwo wowe ugomba gukereya uburyo uwagukoshereje ashobora kugusabamo imbabazi. Nta muntu ushobora gusaba imbabazi akibabaye, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, nta muntu ujya usaba imbabazi atabanje kwereka urugero rw'icyo yagombaga gukora. Ni ukuvuga ngo rero uwababajwe niwe ufite inshingano nini zo kugira ngo aruhure wa wundi wakoze amakosa. Yego, kandi ashobora gukora ayo makosa. Halo? Kandi mu by'ukuri we barikorewe bikubabaje. Yego. Bisaba kugira ngo byibuze ukoze cyari ikosa ariko ubicishije mu buryo bwiza atabayeho kuba wamubwira nabi cyangwa ngo umurakarire. Yego.
baravuga baravuga ngo umuntu wawe yafite ikibazo buriya nibwo bagukeneye cyane kuruta igihe mwishimye rero iyo utaye umuntu ufite ikibazo ukajya gushaka undi ufite ibyishimo nawe imbere agira ikibazo wowe ibyo na twaganiriye uyu munsi ayo image yose yashyira mu mutwe cyangwa mu bwonko bwawe akakubera nk'ama video kuburyo uraregere tukavuga ati niyo mbimenya nkigumira kuri wa wundi ikiganiro Love and Life ujye gikurikira buri gihe buri ku wa mbere saa yine kugeza saa tanu mba mpari na mugenzi wanjye tubaganiriza ku buzima ndetse no ku rukundo ni byinshi tuganiraho no ku wa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine nta gucikwa yego namwe murakoze mugire umugoroba mwiza yari mugenzi wacu rero wari ufite igitekerezo kuri ku isibo atubwiye neza koko nawe ko ajya agerageza kuba yabera mugenzi we uburyo bwo kugira ngo abe yakwikosora kubera ko mu buzima impamvu tugira ibyo bikomere byinshi mfite umuntu kuri telefone reka mbanze mwakire isibo ife malo mwiriwe neza muri he mwitwa bande Nyamata mwitwa bande John nago mbumvishe mwitwa bande John John wumvishe ikiganiro turi kuvuga uyu munsi ngira ngo dusuhuze kunda kudukurikira wakoze cyane John abantu b'ibugesera ryo kugira kurikira Love and Life kwa gatandatu saa mbiri n'igice kugera saa yine no kuwa mbere saa yine kugera saa tanu ni ikiganiro gihindura ubuzima ni ikiganiro ushobora kumvamo ibintu bitandukanye ugahindura ubuzima murakoze nawe umugoroba mwiza mugenzi wacu yatubwiraga uburyo ki afasha umukunzi we kuba yamuha uburyo bwo kuba yakwikosora aho kugira ngo amureke ajye gushaka navuga ngo backup cyangwa se aho abakemuriye ibibazo kuko twaganiriye kandi tumaze kumva ko ibintu byose dukora ibintu byose tuvuga birangira bikereye ama image mu bwonko bwacu atuma rimwe na rimwe mu buzima turemererwa mfite umuntu kuri telefone reka mwakire isiwe fe malo alo mwiriwe neza yego mwitwa bande muherereye he mwitwa Sonia muherereye mu majyaruguru Sonia uherereye mu majyaruguru ikiganiro wagikurikiye tubwire rero uko wabyumvishe uko nabyumvishe numvishe ahanini buriya kenshi bikomere ni twe tubyitera yego niyo nyine ufite umukunzi akaba afite ikibazo ukavuga ati nyine kambe muvuyeho ngiye kureba uwaba nyine amfasha muri ako kanya agufasha muri ako kanya ni ikindi gikomere n'ubundi nawe ugiye kwitera rero Sonia kimwe mu bintu dukwiye kuba tuzi ni uko iyo ugiye ku muntu ari mushyashya buri gihe uwo muntu arakwigengesera kubera ko ni mushyashya ariko uko mugera imbere nawe ugenda ubona ibimuri imbere noneho nawe akakubera nka wa wundi watangiye cyane hari n'igihe haba mubi kurusha wa wundi watangiye ugatakaza na wa wundi watangiranye nawe kubera ko buri gihe ntabwo ubuzima biba ari byiza guhora utangira basanga nyine ni hahandi uhora wicaye ukavuga ati niyo mbimenya nkigumiraho narindi kandi ibyo rero ibyo ngibyo biraguherekeza no mu rugo kubera ko iyo wicaye hakaba hari nk'ikibazo kije mu rugo icyo ari cyo cyose uhita utangira gutekereza ko ushobora kuba waribeshye ikavuga ati ya sinahubutse sinakoze n'ibyo n'ubundi ibyabaye nka mbere niyo nigumanira na kanaka dore wenda ibibazo niho bituruka ibintu nk'ibyo kandi nyine n'ubundi ureba usanga kuyazana ntabwo biba ari byiza ukaba uri hariya nawe ukaba uri na hariya ntabwo biba ari byiza buriya umuntu ujarajara nta nubwo ashobora kumenya kujera ibyo afite nimba ari amafaranga uri kuyatakaza nimba ari umwanya uri kuwutakaza kandi buriya imyaka ntabwo igutegereza uba uri gusaza
murakoze. Yego Soni, urakoze aho majyaruguru badusuhurize kandi mujye mukomeza mukurikira ikiganiro Love and Life tubagezaho inama nyinshi zihindura ubuzima. Urakoze umugore wa mwiza. Ya nkuko twakomeje kubiganiraho rero mu buzima uko dukora ama video menshi nafashe ama video kubera ko nta kintu na kimwe buriya mu buzima nibi tuganira n'uyu munsi ahanicaye ibi turi kuganira ntabwo serivo ireka kumpa video y'ahantu narindi ibyo ndi kureba muri studio cyangwa se wumpamagara ahura kakanya iyo umpamagaye iyo turi kuvugana serivo yo ihita iguha ama image yaho hantu rero igiye kimwe yo hari ikintu kibaye ayo ma image aragaruka yari ama image meza agusupportinga kugira ngo ukore nibindi byiza yari ama image mabi aguca intege niyo mpamvu usanga rimwe na rimwe mu buzima dufite inzike kugasanga umukobwa yari mwiza rwose nta kibazo ni mwiza ukabona n'umukobwa rwose buri wese abona akavuga ati umukobwa rwose ni kitoko rwose ameze neza ariko ugasanga bamupasanya nk'abapasanya umupira no kubera ko abafite ya ama image menshi kuyajera byarabaye byinshi noneho ugasanga arirekura kubera ko avuga ngo bimuha ikintu kitwa ko n'ukugerageza noneho rero usanga akenshi na kenshi niyo tugiye gufata decision yo mu buzima usanga akenshi na kenshi ya ama video bya bintu byose twanyuzemo bitugiraho impact kubera ko usanga rimwe na rimwe bidutegeka turaza kubyumva mu nama tuvuve n'uburyo ki bishobora kukwafekta n'uburyo ki wabihindura turacyabakira kuri 07/8/2034/93 iminota ya tugendanye turakira telefone nkeya kugira ngo tunasoze ikiganiro Love and Life nkuko mubyumva maze kubimenyera ni kiganiro tuganira tugahindura ubuzima ukaba wahindura ubuzima uyu munsi bituma ejo hazaza hawe hamera neza turagaruka nyuma yaka karirimbo gatoya hanyuma tuganire no kubindi bitandukanye bijyanye n'ubuzima kugira ngo yaba wowe yaba ngiyewe tugire icyo dushingiraho kubuza mfite umuntu kuri telefone reka mwitabe ISIBO FM malo hello oui mwiriwe neza yego ni Francois Mwanga ndabakunda cyane Francois umeze neza yego ikiganiro uragikurikira kwa gatatu no kuwa mbere uyu munsi twaganiriye kuki Francois ku rukundo twavugaga ibikomere twitera ufite umukunzi hari abakobwa nakati ariko ndicuza uricuza impamvu wabakatiye ni bangahe se Francois abakobwa batanu bose warabakatiye none se wabakatiye bose bari bafite amakosa cyangwa ni wowe ufite amakosa ukaba utarubiza ni ibintu nababonaga nyine n'ibikene mbihorera none se Francois kugira ngo ugire umukobwa wa mbere ugire uwa kabiri ugire uwa gatatu ibyo bintu nirwo wabaga ubibonye ku wa gatanu cyangwa se wabibonye ku wa mbere urakomeza ngo uri kugerageza uwa mbere nimba nibuka nkumva rwose twakwikomereje mu izuba ubu ni ukuvuga ngo uwa mbere niwe wari muzima muri abo batanu batanu rwose ubu ikibazo telefone ya Francois igize ariko ngo Francois yakundanye n'abakobwa batanu ngo bose abona bafite ikibazo ariko nkuko twabiganiriye murumva neza ko Francois afite ibikomere by'uwa mbere uwa kabiri uwa gatatu uwa kane uwa gatanu none arifuza uwa mbere ufite umuntu kuri telefone ISIBO FM alo alo mwiriwe neza mwavugana na Mutabazi Vensa wakwegiye hirya gato ya radio yawe. Hello? Sinzi ikibazo telefone ya Vensa igize ariko nkuko twagiye tubiganira ngira ngo muri kumva ingero zitandukanye z'ibyo twavugaga umuntu tufashe urugero kuri Francois yakundanye n'abantu batanu. Uwa mbere ngo amubonaho amakosa wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu ariko nkuko mubyumva abo bose agiye bafiteho image ya savinze mu mutwe we bimuha gutekereza ko uwa mbere ari we wari muzima ni ukuvuga ngo ibyo biramuremereye uyu munsi kubera ko nyuma y'abantu batanu ntabwo yasubira ku wa mbere ngo aragarutse kubera ko babandi batanu bamurimo ni ukuvuga ngo ubuzima bwe bwagize bufite igikomere mu rukundo ndetse iyo ukora ubwo buzima iyo ku wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane n'uwa gatanu ni ukuvuga ngo n'ubushobozi bwawe burahatakarira niyo mpamvu dukwiye kuba turinda gutakaza cyane yaba ibyo dufite no gutakaza umwanya ndetse no gutakaza navuga ngo ubumuntu bwacu kubera ko iyo ufite ama image menshi mu mutwe ushiduka rwose warabaye nk'uzerera
kubera ko usanga rimwe na rimwe warishyizemo noneho ngo abahungu ntago nzongera kubasubiramo cyangwa se ntago nzongera kujya mu rukundo, ariko kandi icyo gihe iyo wigeze kurubamo nibwo urubamo ahubuka rubamo nabi. Niyo mpamvu ikiganiro cyaje kugira ngo tujye tujya inama, dusigaranye umuntu umwe kuri telefoni hanyuma tugasoza ikiganiro. Isibo FM, alo? Alo, mwiriwe neza? Mwiriwe. Mwitwa bande, muherereye he? Sibomana, muherereye muri Ruhango. Sibomana, ukuri gushaka kwiyumva kuri radio wawe igihe hirya gato? Nayizimije. Yego, Sibomana, noneho twaganira ikiganiro wagikurikiye? Ikiganiro nagikurikiye, ariko burya iyo ukundanye n'umuntu ukabona afite ikibazo ukabona ntagahinduka kujya gushaka undi birashoboka, ariko hari ukuntu usanga n'uwo wundi ugiye kureba ugasanga ikibazo yari afite bose babihuriye kuba abakobwa njye mbona. Ese Sibomana, iyo ukundana n'umuntu n'icyo ureba ukabona ntabwo gihinduka? Urugero, agiye gusura nk'ahantu ntakubwiye, ahubwo ari kuguhamagara ati wampaye tike ngarura, ukibaza se umuntu yagiye nko gusura umuntu kigali ntambwiye, ukibaza umuntu nk'uyu munsi nzaba nagiye ku kazi wenda tubana akagira gute. Nibyo rero, ni umuntu ugira safari ntakubwiye ibintu nk'ibyo. Nibyo rero nakubwiye ngo ukuntu muhuye mukahita mwinjira mu bintu hatabayeho kubanza kuganira ngo mumenye ngo turava hehe, turajya hehe, ese ubundi tuzabaho dute, ngewe mfite iki ufite iki, mukahita mwinjira mu rukundo kubera ko mwahujwe na okaziyo runaka. Usanga kenshi na kenshi uwo muntu aba yaragufashe ariko afite na wa wundi wundi ataretse, cyangwa se bari mu gihe cyo gushwana, noneho mu gihe mwebwe mwatangiye urugendo wa wundi akagaruka, uwo akahita agufata nka ATM ukajya umuhereza amatike. Icyakora ikintu nabonye cyo nko gushaka nk'umuntu wabyayeho rimwe wenda mugakundana utarubizi cyangwa unabizi, ubundi byanze bikunze agomeza agakundana na wa wundi wamubyayemo umwana kwa kuba wavuka ati ntimpengamye kuri wenda Sibomana ibintu nk'ibyo, ugasanga aragutwarira umwanya ibintu nk'ibyo. Buriya rero Siboma, buriya ikintu cyose impamvu usanga ibintu bigenda gutya ni ukubera ko urukundo rwose utangiye cyangwa se ubuzima bw'urugendo, ubuzima bwose utangiye ariko ukabutangira hari ikintu uhisha. Ni ukuvuga ngo hari abantu, hari umuntu uza akakubwira ngo ufite umwana ngo ariko ngo umubyeyi we ntituvugana, si ibyo? Ariko muri we yego, buri ukundanye n'umuntu ukabona arazana amacenga, ukakundana n'uwa kabiri, burya nanone uba wibeshye, ushobora no kubivamo burundu cyangwa ukagumana umwe gusa. Arakoze Sibomana, yaraduhamagaye ariko n'iminota yagiye. Mu gusoza ikiganiro n'ubundi dufite icyo bita did you know y'uyu munsi, turavuga tuti kureba kure mu byo dukora byoroshya kubaho neza ku hazaza hacu. Kureba kure mu byo dukora byoroshya kubaho neza ku hazaza hacu. Ibi byose twaganiriye, ibibazo twamaze kumva, ibikomere tumaze kuba dufite mu buzima, ikintu cya mbere usabwa mu buzima ni ukwiyemeza, ukiyemeza ko nubwo waba waratakaje ariko uyu munsi ukiyemeza kuvuga ngo njyewe mfite iki, ndashaka kujya hehe, ese ubundi nzinjira muri relasiyo gute, ndajyana miki. Kubera ko hari igihe winjira muri relasiyo kubera okaziyo yabayeho, wenda mwahuriye mu kintu runaka ukayinjiramo utitekerejeho, kandi wenda n'uwo muyinjiranamo nawe atitekerejeho, ugasanga mugeze imbere, noneho nibwo mutangiye kwitekerezaho, uyu akamera nk'ukangutse, n'uyu akamera nk'ukangutse, niho mutangira kugongana. Ibyiza rero ni ukuvuga ngo relasiyo zose dukora mu buzima ntabwo zikwiye kuba zishingira kuri okaziyo twagize. Relasiyo zose dukora mu buzima, yego okaziyo ya mbere ni iguha uburyo wo kuvugana n'umuntu, ariko ntago kuvugana n'umuntu dukwiye kuba duhera ku mabati tutaganiriye kuri fondasiyo. Ni ukuvuga ngo iyo okaziyo nimba ibayeho ni uburyo bwiza bwo kuba wamenyana n'umuntu buhoro buhoro. Ikiriho rero muri iki gihe gituma n'ibyo byose biba turihuta cyane, ni ukuvuga ngo umuntu mwahuye muri fete runaka cyangwa mu kabari runaka, kubera ko mwabyinanye cyangwa se kubera ko ari mwiza cyangwa se kubera ko ubonaho ari umuntu ufite udufaranga uri kugura, ukahita wumva ngo yagukunze cyangwa yakubwiye ko wambaye neza ukumva yagukunze, ejo bundi akakubwira ati se ejo duhure dusangire ranch, ukagenda mugasangira, umunsi ukurikira akakubwira ngo nsura ukamusura,
ukabura ukagira ngo nta kibazo umunsi wundi akakubwira ati wase wakongye ukansura ugasanga mwese muri irekuye ugativuga uti umuntu yarankunze niwe wanje bikaba birarangiriye aho ngaho kandi buri muntu wese buri ya mu buzima ukwiye kuba ufite target y'iki gihe kubagabo cyangwa se kubagore ni ukuvuga ngo hari igihe akureba ejo twaganira ikiganiro tuvuga ko kubagabo gukora sex gukora imibonano mpuzabitsina ni ibintu birangira physically araza akabikora ariko bita birangiriraho kubagore n'abakobwa ni ibintu bizamo na emotion no kuvuga ngo urabikora ariko ugasigara uvuga ngo uyu muntu ndayankunze ugatangira kubigereza umutima niyo mpamvu uko bigenda biba byinshi usanga bikubyari ibikomere kuko wawundi wabonye target ye yigendeye ko yakurangije hanyuma yagiye ku wundi hanyuma wowe ugasigara uvuga ngo arantaye bikakubera igikomere rero inama nabagira cyangwa se inama y'umunsi nuko mu buzima ubwari bwo bwose ntabwo ubuzima tubaho tubupangirwa n'abari hanze y'ubuzima bwacu no kuvuga ngo ukwiye kuba ufite ubuzima buhamye ukwiye kuba uri umuntu ureba kure ukwiye kuba uri umuntu ushobora kwanaliza ese uyu muntu twahuye nubwo twaganiriye ibi ngibi byatewe n'iki ese byatewe nuko wenda twari tunezere twari turi mu birori ese byatewe nuko yarababaye cyane akanyirekurira kubera ko hanze aha abantu bafite bikomere byabaye byinshi murahura akahita abona abaye nk'utomboye ni byiza rero ko wowe yaje atakira ukwiye kuba wanariza ukavuga ngo uyu muntu nubwo twaganiriye tubijyane buhoro ahubwo tuzaganire byimbitse aho kugira ngo wiruka nkuvuga ati reka mu profite nabonye ari namwiza cyangwa se aho kugira ngo uvuge ati ubwo yankunze ubwo reka tujyane rero mu buzima bwose tubaho twige kubanza kugenda etape par etape no kuvuga ngo ntuzane umuntu mu buzima bwawe uzi neza ko nawe udahagaze neza kuko muzagwana ariko kandi nimba uhagaze neza abanzu narebe ko mugenzi wawe abumuhungu cyangwa umukobwa ahagaze neza hanyuma kubagabo n'abagore ni byiza ko imbaraga dukoresha tujya hanze kujya kukurura ibibazo cyangwa gukura andi ma video dushyira mu bwonko bwacu ni byiza ko imbaraga tuzishyira ku ngo zacu kugira ngo izo mbaraga zitwagure yaba mu mibereho yaba mu bushobozi aho kugira ngo tuzitatanye tuzishyire mu bantu bo hanze kubagore namwe ntabwo ari byo ko uhura na gasore rwose katafite icyo gakora kirwa gateruye ibyuma kakakubwira ukuntu ko gashobora kugukunda kuruta umugabo wawe buri uyu muntu mwatangiranye umwaka wa mbere ukamugeza mu mwaka wa kabiri cyangwa se n'ubyawe ukwezi niyo byaba ari isaha ariko mufite intumbero aruta cyane abantu ijana bashobora kuza bakubwira bitewe n'uko uteye cyangwa bitewe n'uko umeze cyangwa n'icyo ufite ni byiza rero ko ubushishozi buba ikintu cya mbere dushyira imbere ikindi cya kabiri uko wumva warinda ubuzima bw'umwana wawe cyangwa se uko wumva warinda ubuzima bwawe bikaba n'inshingano zawe kurinda ubuzima bw'undi muntu ikiganiro cyacu rero ni Love and Life nkuko mumaze kubimenyera ubu turashoje ariko ni ikiganiro kigaruka ku wa gatandatu guhera saa mbiri n'igice kugeza saa yine ndetse no ku wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu ni ikiganiro tuba tuganiraho ingingo zitandukanye zifasha abantu guhindura ubuzima rero ntikikabacike ariko ubaye ufite ikibazo cyangwa se inyunganizi wanshaka kuri social media zanjye kuri Instagram nitwa didimuke d4d didimuke underscore d4d cyangwa didimuke akarongo ko hasi d4d kuri Facebook ni didimuke hanyuma kuri X ni didimuke hanyuma kuri YouTube ni d4dimuke aho hose wahansanga ukaba waca inbox ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo tukakiganiraho hanyuma tukareba tukajya inama y'icyo twakora hanyuma hari izindi mbuga nkoranyambaga za ISIBO kuri Facebook ni ISIBO TV hanyuma kuri X ni ISIBO TV official hanyuma kuri Instagram ni ISIBO TV radio hanyuma kuri YouTube ni ISIBO TV and radio official aho hose mwahadusanga mukareba ibiganiro biba byabaye tubishyiraho mukabikurikira mukumva inama hanyuma n'icyaba cyabacitse cyose yaba amafoto byose biba biri kuri izo social media mwatubona hanyuma ushaka kwamamaza mu kiganiro ushobora guhamagara kuri 07788555071 07788555071 reka rero nshimire ekipe tekinike yose yadufashije uyu munsi kugira ngo ikiganiro kigende neza ndashimira Dani ndashimira Chopa badufashije kugira ngo ibi byose bibagereho hanyuma nshimira n'abari badukurikiye bose mu mpande zose z'igihugu nshimira imiryango yose ifashe icyemezo cyo guhindura ubuzima nshimira n'abakunzi b'ikiganiro Love and Life
mujye mukomeza mugikurikire kandi nzi neza ko tuzahindura ubuzima dufatanyije. Rero naho kuwa gatandatu saa mbiri n'igice tuzaba dufite abatumirwa batandukanye tuganire no kuzindi ngingo zitandukanye.